byarangiye ariko nkavuga nti bishobotse nzabaho cyangwa se nibitanashoboka n'Imana niko izaba yabishatse ariko icyo bishobotse nzabaho nibitanashoboka niko Imana izaba yabishatse. Ayo niyo magambo amwe mu yanyuma twibukira kuri Nkusi Thomas cyangwa se Yanga, mwamenye cyane mu gusobanura filime azikura mu ndimi z'amahanga zishyira mu Kinyarwanda, aho atigeze akangwa n'ururimi rwariho rwose, Icyongereza, Igifaransa ndetse n'Igihinde. Byari inzozi kuri benshi kumva umuntu asobanura Igihinde kandi akakivuga, akavuga neza ajyanishije n'ibyo bavuze, ariko agashyiramo n'amarengoshyo n'amakabya nkuru akaryohereza ababyumva. Urugero ni nka filime yitwa Kaona Pierre. Iyo filime yarayisobanuye biratinda, ayivimuzi n'imuzingo, benshi bakajya baseka iyo bari bati wa mugabo azi n'Igihinde. Yanga Thomas Nkusi utumuziho cyane kuba yaravumbuye cyangwa se yarashyizeho amwe mu materme cyangwa se amagambo atazibagirana mu mitwe ya benshi, waba atazi imyangaro, imikasiro ndetse n'andi magambo menshi yagiye avuga mu gihe cyo gusobanura filime kwiwe, uwo nta kintu yabazi. Ese waba ari umwe mu bakubiswe inshyi wagiye kureba agasobanuye? Ese waba uri umwe mu bateretse amazi mu mihanda imodoka zikayagonga ndetse abandi bakaba baza bakanayatama ibintu utabizi wagiye kurunguruka mu madirishya yahareberwaga agafilime? Ese ninde waba uzi kwa Mutambuka Nyamirambo ndetse akamenya aho bita kwa Tegana Ihuye, akamenya naho bita kwa Marengo, aho ngaho ni ku Gisenyi? Aho ni hamwe muhagiye hareberwa udusobanuye, hagiye hubaka izina. Yewe abo twize hamwe Inyamagabe bo ntago babyibagirwa kwa Nsenga. Aho niho polisi yazaga gukura abambaye amayiniforme, aba bamwe barya ibiraha, abandi bariho banywa ubuyoga bwa makeya mu bo twabaga twasanze aho hanuka hate. Ariko uyu mugabo ibyo byose akabiturengesha, akabitwibagiza, tugakurikirana urwenya rwiwe. Mbere yo kuvuga byinshi, reka tuvuge ngo Imana imwakire, imuhire uko ridashira, ijuru rimwakire, abeho amahoro, kuko niho honyine tuzaturiza. Mbibutse ko uyu Yanga yazamuye urwego bihambaye rwo gusobanura, ndetse tukaza kubona barumuna be bamusangamo barimo Junior Giti ndetse na Sankara da Premier, aho bakuberaga muri Premier Pro. Abenshi bakunda kwita ngo ni muri Premier Pro, kuko umwe yitwaga Sankara da Premier, ukumva na yangaje avuga ati ni wa muhungu wanyu Yanga. Aha rero reka tubibutse ko hano ariho abantu benshi bagiye bakunda uyu mugabo, ndetse waje kwita Imana muri uyu muri aya manywa y'itariki 17 z'ukwa 8, itariki bamwe bariho bemeza ko ari itariki y'umwaku, ndetse itariki itabaho muri industry y'u Rwanda, aho yaje kurikirana ibintu byinshi byariho bivugwamo, ngaho kubuzwa kwambara impenure, ngaho kudahemba abahanzi, ngaho indabo zaciye ibintu ngo abahanzi bakuru bagiye kwakira abandi bahanzi. Ibyo byose ni byagiye bikurikirana n'ibi ngibi, ariko mu by'ukuri ntabwo icyumweru twavuga ko kirangiye cyangwa se kiranzwe n'ubwiza tusanzwe tuzi mu minsi. Byatangiye murumuna we yandika ati rest in peace big brother, to me you are the dad I have always believed in and looked up to in every situation, my inspiration and my mentor. Ruhuka mu mahoro, bishatse kuvuga ngo ruhuka mu mahoro mukuru wanjye, kuri jyewe uri papa, nahoze nkwizereyemo ndetse nkanakura nkureberaho muri buri kintu icyo ari cyo cyose waransunitse cyangwa se watumye nkwigiraho, ndetse uyu n'umujyanama mu mitekerereze. Ruhukira mu mahoro. Uyu ni Junior Giti wariho usezera mukuru we, ni nawe twakwiyeho iyi nkuru rwose, nawe tuyikesha, aho igihe nacyo cyaje kuza kiza cyunganira murumuna wa Yanga ibyo yari amaze kuvuga, ndetse na bamwe mu byamamare byinshi bikomeza kugenda bibivugaho, ariko byose byaturutse ku Gahinda
Junior Giti na umwe mu basobanuzi bahagaze neza wabintahe wanabiherewe igikombe mu mwaka w'2021 akaba yavuze ati ruhukira mahoro mukuru wanjye. Benshi ndetse na byinshi byagiye bivugaho, Bruce Melody we yaje agira ati mbega umunsi mubi, rest in peace, igihe nacyo kiza kibyungamo. Uwitwa Yagowe yaje asa n'ubishyiraho iherezo abashyira hamwe Ubravan ndetse na Yanga ndetse n'icyamamare muri filime Crania, nabo baje bashyiraho akabo bavuga bati iruhukire mu mahoro rwose muvandimwe kwa kwakoze byinshi. Tugarutse kuri Yago, yagiye aravuga ati uwirata yirate ko yamenye Imana, naho iby'isi bigira iherezo. Nkunze ko Ivan Bravan na Yanga birase kumenya Imana, Yesu n'umwuka wera mu ruhukiro mu mahoro nshuti z'Imana. Aha mbibutse ko ari yabikwiye kuri video yagiye agaragaraho bita Bravan aririmba ati uri Imana, mureke Imana yitwa Imana. Naho Yanga wati namenye Imana nibwo busirimu nyabwo nabaye mu nyuma yo kugaragara nk'amayoga menshi mwumva nibwo busirimu, ariko nkasanga sibwo busirimu nari mfite mu byukuri. Ibyagiye bishengura benshi, uwitwa Crane yanko twayivuzeho yaje abigiramo uburyo ati Mana ishobora byose utwakirire aba bantu, imitima yacu irababaye no kubyakira biragoye, ariko wowe uzi impamvu yabyo. Rest in peace Ivan Bravan. Bigaragara rero ko nta muntu n'umwe bitagiye bikomaho, cyane ko tugiye kuzenguruka ku mbuga nkoranyambaga zose, YouTube, Twitter, Instagram, TikTok ndetse n'ahandi hose ushobora gusanga amakuru mu myidagaduro mu Rwanda. Nta handi ushobora kuyasanga usibye kuyasanga hariho inkuru ya Ivan Bravan ndetse na Yanga, inkuru y'incamugongo. Ivan Bravan tubibutse ko yakunze kugaragara ari mu kinyi benshi kubera ko yakuza kina umupira w'amaguru ndetse yaciye no mu Academy ka Peri ho gato cyane, nabo bitaba Eric Rutanga ndetse n'abandi. Yanga we agaragara cyane mu bintu byo kwidagadura asetsa ndetse navuga amagambo menshi, yagiye akora abantu benshi ku mitima ndetse yagiye agamburuza n'inshingano zimwe ababyeyi bakareka kwita ku bana bakajya kwirebera filime z'udusobanuye, dore cyane ko yabitangiye nawe ari muri secondaire ndetse bamwe ari ababyeyi bewe abavandimwe be nyina ndetse na se bakajya bakunda ibyo akora batazi ko ari we, ariko mu by'ukuri aza kuza kwigaragaza nyuma bitewe n'uko ari amaze guterwa ishema n'ibyo yakoraga. Aha ngaha mbibutse ko buri umwe wese hano yakwishimira ndetse akishimira uyu mugabo ibyo yagezeho, kwako bajya bavuga ngo umunyabigwa arapfa ariko ntibi umunyabigwa arasinzira ariko ntapfa, cyane ko ibyo aba yarakoze bisigara bimuvuganira ku isi. Warakoze ibibi bisigara bikuvugana, warakoze ibyiza bisigara bikuvuganira. Reka twibutse amwe mu magambo bagiye bavuga. Kaburavan yagiye avuga ko napfa atazigera babara ahubwo azanezerwa ko azaba agiye mu ijuru. Ibyo ni kimwe mu kiganiro yakoze kuri RBA ubwo yari amaze gutumirwaho. Reka tubashimire mwakoze cyane. Ariko ntimwiyirengagize ko tugomba kugira abo twubaha ndetse n'abo tuha agaciro, iyo baba ariho cyaba atakiriho ababo reka tukabahe kwa kubagiye, ariko n'abasigaye tubaha agaciro kugira ngo tuzanezerwane nabo. Mwakoze cyane, ciao ciao.